nongeye kwashimira abakunzi ba Quest TV, nshimira mwese mudukurikiye muri hirya no hino ku isi mu bihugu n'imigabane itandukanye igize isi n'abari mu Rwanda mu turere dutandukanye tugize igihugu. Mwese mbashimira ko mukunda kandi mukurikiye ibiganiro bitandukanye tugenda tubageza. Uyu munsi uri kumwe na Aimable Karasira muramutse ku Quest TV, tuganira kenshi muramutse kuri MBONA, cyane ko akunda kunzaho ibiganiro bye bitandukanye. Karasira, wenda ntangira gusuhuza, duheruka gushize kubimushima ibikorwa bya Idamange, ushima ubuvugizi yatangiye gukorera Abanyarwanda, byarakomeje ubu ngubu barafunze. Wabyakiriye gute agatabo? Ibikorwa bya Idamange agitangira byari ibikorwa urebye byiza, kuko yari yaratangiye avuga guma mu rugo ukuntu yari imeze, ibyemezo bajyaga badufatiraho byahutihuti, kandi uko nageze mbonana na guverinoma irabihinduye, none bakajya batugezaho ibyemezo ni mu guhakiri kare ku buryo abantu bamenya ibintu ukuntu babikora neza. Idamange avuga ibibazo byagiye biba mu burezi, aho bafataga uburezi bagahindura mu Gifaransa bikahita bijya mu Cyongereza, Icyongereza mu Gifaransa. Yavuze muri domaine nyinshi zinyuranye. Agitangira rero yavugaga ibintu kuri gihe, nabonaga ari byiza, nabonaga ari umuhuje avugira abaturage. Ariko ibyo byo kuvuga ko afunzwe numva atari ibintu bitangaje, kuko nyuma yaho yageze aho asa nk'urenga imirongo ntarengwa yo mu Rwanda, aho yifatiye ku gahanga agatuka, twavuga ko yatutse nka Perezida Paul Kagame, avuga ko yapfuye ari umurambo. Ubwo birumvikana ko n'abaturage nabo muri rusange yarabatutse, kuko abaturage babwiye uti nta mu Perezida mufite kandi baramwitoreye, byumvikana nabi. Yavuze kuri First Family cyane, ibintu gihe ntashobora kujya ntinyuka no kuvugaho, ubundi utanama n'uburenganzira ngo mbivugeho. Avuga no ku bintu bisa nk'ibushoza imyigaragambyo, aho yashishikarije abantu gufata Bibiliya, gufata ibiki byose bakerekeza mu rugwiro. Aho rero nkasanga ari ibintu mu by'ukuri bidakwiye. Uwo nari natangiyemo na nka Idamange wari uje avugira abaturage mu nzira nziza, yageze wahinduka Idamange usa nkaho yari gukora nk'umuntu w'ikihebe, niko nabyita. Kandi ubona ko yabishutswe, kubona yuko Idamange ashobora kuba yaratangiye avuga ibintu bizima, abantu bagata mu gutwi ibyo avuze, bati urabona baravuga ngo gushuka ngo umuheto ushukumwa boshye umwambi ko biri bugerane yo kandi bitari buhagerere icyarimwe. Nkeka yuko ari abantu babonye Idamange ukuntu yatangiye, baravuga batutangiye neza, nanjye ndimo muri abo ngabo. Ariko bamwe muri bo bakaba bari bafite za behind the scenes ariyeri pense, bashobora kuba baramutuyemo bamwemera ko bazamufasha. Ariko magingo aya ngaya niho ngira ngo yabonera uwo mugani mvuga w'umwambi usushuka umuheto, umuheto ushuka umwambi. Mu magambo make no kugenda umva nabivuga kuri Idamange, kandi n'abandi bose kaba mbashishikariza gukomeza kuvugira abaturage. Nyaboneka mwaba intumwa za rubanda, mwaba mutari nazo, umuturage niba we warize ukagera mu ishuri, niyo mahirwe umurusha, ugomba kumuvugira mu nama z'inama zo mu isibo, imigoroba y'ababyeyi, kugera ku rwego rwo hejuru ukavuga. Hari za Twitter ziraharu zikora akazi kenshi, amaforums menshi. Ni ukuvuga ngo ntabwo naci intege abavugira abantu, ariko nkabwira abavugira abaturage yuko ari imirongo ntarengwa bagakwiriye kumenya bakigengesera, kugira ngo itabajyana mu bibazo nk'ibyo tubona byajyanye Idamange mu butabera. Karasi, utubwije ukuri, ubona video ye ya nyuma uvuga wumvise ibyo ngibyo, watekereje iki? Njye video ye ya nyuma nahise ntekereza yuko hari gahunda zo kumufata zigomba kubaho. Ahubwo icyo numvaga n'icyo natekerezaga, numvaga yuko bazakoresha gahunda isanzwe, bazamwandikira convocation cyangwa manda dare, bakamushyiraho manda imufata, bakaza kumufata. Ntabwo nari nzi ko baza kumufata mu buryo butunguranye, kuko amakuru yatugezeho yavuze yuko nyuma y'iriya video yahamagarira abaturage gushoka imihanda bakajya mu rugwiro. Abadushishi batubwiye yuko aribwo polisi naribwo byashyize bijya mu rugo rwe kumufatayo. Njye rero nari nzi yuko wenda byari gukorwa mu bundi buryo, aho habanza agashyirwaho impapuro zo kumufata, aho habanza agashyirwaho n'impapuro zo kumutumiza mu kwitaba ngo yisobanure ku byaregwa. Ariko ibyo byose ntabwo byabaye.
ntahonga bya bihuriye wenda no gukumira yuko imyigaragambyo ari kuba wenda kwera kumva ibyo yashakaga kugira ngo ejo mu gitondo kandi ibyo uri kuvuga bisaba process n'iminsi runaka bimara kugira ngo ugombe kwita ibyo birashoboka mu buryo bumwe cyangwa ubundi ngira ngo na Leta y'u Rwanda ntago n'inzego zishinzwe umutekano n'inzego zikora cyane iyo mivuga gutyo genda bizi nuko abantu benshi bashobora kuba babyirengagiza ariko ni inzego ziperereza inzego z'umushikizo umutekano zikora ku buryo ntago basinzira ntibaryama icyabasaba cyose cost yariyo yose barayitanga yaba mu mafaranga yaba mu buzima nkeka rero koko nunze mu ryo uvuga yuko icubazo warubajije igisubizo cyaba ari cyo yuko bakumiriye yuko byaba bitara byaba aho kugira ngo bajye guhangana nabyo byabaye abaturage bose binjiye mu rugwiro uretse ko mpamye ko abaturage bo mu Rwanda uko bari bameze nubu ko babeze nuko bazahora atari abantu bahamagarira ngo bajye mu rugwiro uri Idamange ngo bashobore kujya mu rugwiro ahubwo niyo hari abantu bamushutse bati ibi bintu bivuze wenda wabona abayoboke wenda no aravuga ati video yanjye nabonye 120,000 nuvuga yuko kuko abantu babishimye kandi kuri social media tuba twihishe hari no gukoraho like ariko akaba atagusuhuza giye bimbaho kenshi abankorera like abanshima mu makomantere ariko duhurira mu nzira kangwe yate ntago dushobora kuvugana nawe kubera inzitizi cyangwa imbogamizi runaka nuvuga ngo ntago wakwishinga ibyo social media ngo yagushimyeho forums zizanyuzeho komantere zanyuzeho ngo wishimbwe yuko ukunzwe cyane wumve kuri umuntu wo mu rwego rwo hejuru aho ngaho no kwibeshya bikomeye none uravuga uti bashobora kuba baramushutse karasi ukeka barashutswe nawe bo njyewe ntago namenya Idamange ntago mu byo twavuganye kuko ngiye nashowe kuvugana nawe ashyiraho video ya mbere namuhaye felicitation mubwira yuko harimo bimwe yego tutumvikana nawe harimo ibyo yavugaga wenda tutahuza ibyo yavugaga bya genocide numvaga yabiganira yabiharira ikiganiro cyabyo kubera yuko ari n'umukekano cumi wakabidusobanurira neza ijana ku ijana atabivanze n'ibindi bibazo bya rubanda kugira ngo abivange na covid numvaga bidahuye ariko ndavuga nti ibibazo by'uko abantu baba barengana abazunguzayi bakubitwa barenganywa abantu bo mu cyiciro cyo hasi barenganywa aho naramushyigikiraga nti kuraje urakoze my sister ibyo ukora nibyo kugeza ubwo rero ngiye navuganye nawe ntacyo namushutseho ariko iyo wareba abantu bamushutse ushobora kubanza ukareba ibyo yavuze n'ibyo abandi bakunze kuvuga uvuga ngo radio zivuga ibyo hanze ndazikurikira cyane nkurikira radio itahuka ya RNC nkurikira radio ubumwe ya MLCD nkurikira radio ubwiyunge nkurikira radio ni radio nyinshi ijwi rya rubanda ya Simeo nkurikira n'amaradio nkurikira kuko nta tegeko ritubuza kuyakurikira ikibazo ni ukuba nayumvisha abandi ku ngufu ariko umuntu numvise asa nkaho atera mu kirenge cye neza ivanjiri nabonye yakoresheje mu kiganiro cya nyuma afatwa ni ivanjiri ya Padiri Nahimana Thomas ngiye nkabona rero yuko mu bantu bashobora kuba baramushutse abenshi nabumva n'abagenda ku byiyumviro ku bitekerezo bya Padiri Nahimana Thomas nta bandi babikoze kuko hariho n'abandi nka za radiyitaruka RNC ntabwo ivuga ibintu byinshi igaya ku Rwanda ariko nta na rimwe yari yatangaza n'amagambo yayo yuko Perezida wa Repubulika yitabye Imana umuntu wenyine ukurikize uvuga ko Perezida wa Repubulika yitabye Imana ni guverinoma ikorera mu buhungiro iyoborwe na Padiri Nahimana Thomas na YouTube channel yitwa Isi n'Ijuru abayumva rero nibyo bashyize mu mutwe wabo bavuga ko batutayoborwa n'umuperezida nyawe yuko tuyoborwa n'umurambo mu gihe umuntu wushimye uti yaje akorera abantu ubuvugizi akayobagamiza uko hari abandi bashobora kumushuka bahereye ku byo babonye yatangiye kuvuga bakamushuka akarenga umurongo ntubona ko ari ikibazo oya icyo si ikibazo nibyo nari natangiriye mperaho ndavuga nti abantu turi magirirane niba ujijutse ubona abantu bamwe wenda twakwita injiji cyangwa badagifite kivugira niba ufite uburyo wabavugira kuko kenshi uba warize ku mashuri afashwa n'imisoro y'abo baturage bamwe ari abahinzi abandi ari ababaji abandi ari abubatsi wowe ukaba intelekitueli
nyaboneka ntago wize ku giti cyawe wigiye abarubanda koresha impano wahawe uvugire rubanda waruvugira mu itangazamakuru waruvugira mu maforamu zanyuranye waruvugira mu manama nyuranye inama y'imishyikirano inama hari inama nyinshi zijya ziba mu Rwanda inama y'umwiherero ugatanga ibitekerezo ibyo nibyo ndabyo nabishyigikiye ari nabyo shyigikira Idamange yari yatangiye muri uwo murongo ahubwo icyo nakongeraho n'uvuga ngo niba baguhaye jari wikiyongeraho butamwana ngenda hari igihe baguha rugari cyangwa bakagushima yuko ibyo wakoze byari byiza ugasa nkumva mu murongo wari urimo mwiza ugatandukira nibyo ndi kuvuga rero nti Idamange haraho yakoze numva nange nkahashimye cyane haraho yavuze cyane cyane ibintu bya bimeze nka violence kuvanaho ubutegetsi kandi mu byukuri ubwo butetsi kuvanaho sinacyo kibazo ahubwo abashuka abo baturage bashutse bakajya no mu muhanda twabonye abantu bagerageje kwigaragamba ino abashaka kumenya makuru neza bazabaza abanyururu bigaragambirije muri mageragere ibyo bahuye nabyo bazabaza abanyamurenge bigaragambirije ikiziba ibyo bahuye nabyo mu Rwanda ntabwo ari igihugu cyo kwigaragambye kujya gushuka abantu rero ngo nibigaragambye kiba ari nk'igitero cy'iterabwoba umuntu abakoze wenda ubu ngubu ntabwo dukurikiye kuko wenda hari heka dushobora kugira akise ariko uri umugira inama wigeze kutubwira yuko mwaganiriye ukamugira inama uri umugira inama aho bigereye ubu yaba inzira y'ubutabera yaba wenda n'ibindi azakora nyuma yaho wamugira ihe inama inama namugira ni uko yakwima amatwi cyane cyane abantu bo hanze baba bamugira inama zo kumushuka bamwereka ko ari intwari nibyo kuko araho yabaye intwari nanjye ndabyemeza ko yabaye intwari igihe yavugiye ibibazo by'abaturage ariko mu kuvuga ibibazo by'abaturage yageze aho ari ibyiza rero namubwira nti komeza umurongo wo kuvugira abaturage ariko ntubivangemo na famiye presidentielle ntubivangemo no guteza imyivumbagatanyo n'imidurumbanyo no kwigomeka ku butegetsi ubundi akabikora neza akaba yazashingana societe civile agashinga NGO akavugira abaturage twabonye bishoboye ariko akareka gukomeza gukurikira abamushuka kuko uko nkeka ko afite abantu bamushuka kuko nk'umuntu uba mu Rwanda nta muntu uba mu Rwanda watinyuka gukora ibintu nka biriya ari nayo mpamvu numvise witwa Thierry wa RIB umuvugizi wa RIB avuga ko no mu bintu bimwe bizakorerwa Idamange ari ukubaza niba adashobora kuba arwaye indwara yo mu mutwe aho nanjye nkaba nabyemera kuko umuntu w'umunyarwanda utekereza sinemeza nongera ibivuge simvuga ko ibintu Idamange yakoze ari yaciye nk'amabere ijana ku ijana ahubwo mu Rwanda ho yaciye nk'amabere ndoko ari byo wakorera muri Amerika ushobora gutuka Trump ugakomeza urugendo rwawe ariko ino mu Rwanda ntabwo wabishobora kubikora muri Amerika ushobora kuvuga uti tubyende tuvaneho Trump ukabona karitsiye yawe gukurikira mukajya mu myigaragambyo abandi bakabanenga ibyo birashoboka ariko mu Rwanda ibiri Idamange yakoze ntago mu Rwanda byashoboka simvuze ko mu bindi bihugu bitashoboka gushishikariza abantu ibintu nka biriya bibaho icyo gihe akumvwa ufite ukuri bamwe bakigaragambya dore ko kwigaragambya ahandi ho byemewe ariko ino mu Rwanda bisa nkaho bitemewe iyo rero nkavuga yuko Idamange yagerageza kureba igihugu turi gukiniramo ni ikihe kibuga dukiniramo giteye gute yamara kubyumva agatuza akamenya yuko ibimuhangayikishije si we wenyine bihangayikishije natwe turi mu bahangayikishijwe n'ibyo ngibyo avuga ariko rimwe na rimwe biba ngombwa yuko urucu karumira ukicecekera kugira ngo ube waramuka ejo n'ejo wundi ukomeze ubeho kuruta kujya kuba ahantu na habi muri gereza kujya kuba utashobora kugurira abana bawe kandi abagushutse batazakurira abana bawe ibintu nk'ibyo ngibyo niyo nama namugira hanyuma karasi niba atari ibanga mujya kuvugana we yagize igitekerezo navuga ati nsanzwe mbona utanga ibitekerezo unenga nshaka kungira inama cyangwa we yagize inisiyative uramuhamagara oya ni njye wamwihamagariye urumva we nta nubwo yaranzi mu byo yaranzi ariko ntabwo yaranzi cyane ivideo ya mbere yayitangira narayikurikiye yose ku munota wa nyuma numva atangaje nimero ye atangaza naho abarizwa aravuga ati niba hari nari bishaka kumukurikirana izahamusanga ari muzima nta kibazo afitanye n'abaturanyi be nta kibazo afitanye n'umukozi wo mu rugo ngo batazavuga ngo yamwishe nta ndwara afite ngo batazavuga ngo yiyahuye yinigishije amashuka nk'uko yabivugaga
atanga ibintu byinshi bigaragaza yuko ari muzima none none ayimita profita fata nimero yenda yikompoza ibanza no kwanga ko yari rwabarwa n'abantu benshi ko nabyumvaga ukiye bwa umuhamagaye aranyitaba ndamubwira nti ngiye rero nange ndo umuntu ugerageza gukangurira abantu uburenganzira bwabo kwishyira ukizana inzira y'amahoro ubumwe n'ubwiyunge nyakuri abantu tukava mu bidutanya tukajya mu biduhuza tukava muri politiki ya munyangire muri politiki ya cishwaha arabishima cyane guhera ubwo turavugana twavuganye nka gatatu mbere yo kuba mufunze yakwakiriye gute oya nabonye ari umuntu unyishimira cyane yambwira ati turi bakeya bakivugira abantu hakeneye uko havuka abantu benshi bakavugira rubanda uko rubanda rurageramiwe ubushomeri bubamereye nabi bafite inzara barahingishwa ibihingwa babategetse ambwira mbega politike zigiye ziriho mbi kuri we niko yazitaga ariko bo bimwe na bimwe tunahuje koko arambwira ati yari yiyemeje nta gusubira inyuma nanjye nkamubwira nti abantu bano bantu biwacu uje bitondera ntago ari abantu boroshye wakora ibyo ukora ari kubitondera kuko bashobora kujya mu makuba utabiteganyaga nuko nta bindi rero n'umuntu mukuru afite abana bane nge nta n'umwana afite urumva we aza akamaro k'ubuzima cyane wego yahisemo biriya zimpamvu yabihisemo sinamenye muhuyu kwa mugira inama wamubwira ati hari abarakosheje namubwira ntago rega ntago yakosheje cyane igihe ibyo mvuga ntago yacinka amabere nkuko abantu bavuga bafite umuntu yacinka amabere ku isi hose yacinka amabere mu Rwanda yakoze ibyaha biteye ubwoba mu Rwanda ariko si ibyaha biteye ubwoba hanze kuvuga ku muryango wa Perezida wa Repubulika icyo ntago ari icyaha ubundi mu bindi bihugu aho ubona demokarasi yari gushishikariza abantu kwitabira imyigaragambyo imyigaragambyo ku isi yose abantu barayitabira twabonye Freud yapfuye abantu barayitabiriye imyigaragambyo iri iyo imyigaragambyo yari no gushishikariza abantu yari pacifique ntabwo yigeze avuga ngo abantu bafate imbunda urete ko wenda harimo akantu yagobetsemo avuga ati kabari baza amabanga menshi nagira icyo akora ako wenda niko hari igihugu babuze wenda nko kukangurira abantu gukora coup d'etat bitari icyaha oya kwamagana ubuyobozi byo ahantu henshi no muri biya bihugu by'abarabu niko byatangiye birya impinduka z'abarabu zatangiye bahakana bahakana ubuyobozi buriho bakaburwanya byo bibaho rwose ntago cyabaye kibari icyaha ikibazo ni kudeta y'amaraso yo kuza barasa nako kuvuga erega kuvuga ngo abantu bitabire ibyo bintu biranumvikana nini nuvuga ngo abantu babyitabiriye kibari igikorwa kikwiriye kuba ahubwo uvuga ngo ni nk'amatora wowe uravuga uti turashaka ko abantu bamanuka ubuze ko yabivuze hamanutse bangahe wowe wamwihorera ukareba niba hari benshi uko bashyigikiye baba barambiwe abo baba bakwiriye guhindura ubutegetsi ariko afite uburyo yabivuga ahubwo abantu bakanamuseka bakamuhindura umusazi urumva aho ho birumvikana inama rero je namugira rwose n'undi wese nayimugira umuntu wese uzibeshye ko mu Rwanda ibintu yumvise mu bihugu ngo byatembere muri demokarasi ibihugu ngo bivuga ari kijyana ngo hari freedom of speech bakumva ko bazabizana hano mu Rwanda nabagira inama yo kuvuga yuko biracyari kure nk'ukwezi nibicekekere ibipfa turabibona tukashirire tugapfira muri nyagasani tugashira tugapfa nabi ariko tukicekekera kuko nta kindi warenzaho ushatse kugira icyo urenzaho wasanga ahubwo ubaye victime uri umwe kuruta n'aba victime uri kuvugira izo ni inama nanjye ubwanjye ngenda nunguka muri ibi bintu nkora byanjye byo gutangaza ibitekerezo byanjye kuri YouTube harimo ibyo nanjye ubu ngubu nakubwira nti ndi kwicuza ko navuze kuko usanga waravugiye rubanda rusanzwe ahubwo ugasanga bakwishyizemo kuruta ya rubanda usanzwe uvuga ya rubanda yigakomeza ikiberaho ugasanga waravugiye abazunguzayi ariko ugasanga ntabo ntacyo bibatwaye ariko wowe hari icyo bigutwaye no kuvuga ngo rero inama naho umuntu nka Idamange no kumenya igihugu arimo akavuga akajya avuga ziga akamenya kuvuga ziga ntavuga amagambo yose uko yatekereza harayo umuntu agumisha mu mutima muri ibyo ngibyo kuki ubyicuza hari ingaruka byakugezeho oya ingaruka urazibona cyane no kuvuga ngo hari icyo twe twita ukuri ariko akaba no kuri kuba kuri politize ukuri kuba kwarashyizweho ngo hagomba kuvuga ibi iki nicyo gikurikizwa iki nicyo cy'ukuri abanzi naba ngaba abeza naba abagome naba abeza aba bahemutse naba ngaba ugasanga
we kuvugisha ukuri bitandukanye nayo maverite bagiye bashyiraho. Ibyo rero byagiye bimbangamira cyane kuko usanga nabo uvugira rimwe na rimwe batabyumva, ugasanga ubaye uhageze hagati nk'ururimi. Karasira, reka wenda tugaruke kuri wowe ku giti cyawe n'ibitekerezo utanga umaze igihe kirekire unenga. Udanashima ariko ndanashima za mituweli ndashima igihe cyose bamaze utanga ibitekerezo hari icyo byagutwara mu gihugu ngira ngo ntabwo urabifungirwa. Oya, harimo ingaruka nyinshi wenda gufungwa icyo nacyo ni kimwe mu bihano bitangwa, ariko hari nko guhabwa akato ugasanga hari ahantu byonyine n'abanyamakuru mwemererwa kuvugana ni bakeya, abandi barababujije, ugazasanga ahantu nywera agacupa abantu barakubujije bati ntabwo hano uzongera kwanywera agacupa kuko ushobora kutuzanira ibyago. Nyine usanga warabaye nka ujya ku cyo bita blacklist, waragiye kuri liste noire ku bantu bitwa ibipinga, abantu bitwa ibigarasha. Ayo ni amaterimu akoreshwa muri iki gihugu ngo kanaka ni ikigarasha, ni ikarita idagifite ikimaze, yarapfuye ahagaze, kanaka ni igipinga. Ibyo byose rero ugasanga ntibiguha amahirwe yo kubaho, ntibiguha uburenganzira bw'abakiremwa muntu umuntu abakeneye agenewe. Ibyo rero ibyo byambayeho inshuro nyinshi, hari ahantu henshi nagiye kunywera bakanyima icyo kunywa, hari buwate nagiyemo kubyiniramo bakambuza kubyiniramo, bitewe gusa n'uko banzi bati ni wa wundi uvuga bya bindi yadukoraho. Ariko uretse ibyo ngibyo, nabuze iteka nirirwa mbivuga, nabuze pasiporo, kandi iyo pasiporo nari nishyuye ibihumbi 100 byanjye. Ni ukuvuga yuko rero kubura pasiporo kenshi bamwe basobanuye yuko ngo iyo njya hanze nari kuvuga amagambo menshi ngo ari utayo usanzwe mvuga. Ubwo rero urumva yuko harimo ibintu byinshi umuntu agenda abura bya ama opportunities. Ariko wenda nk'ibyo wari uvuze byo kujya muri buwate bakakwangira, byo kujya mu kabari, isabana ku giti cyabo na baba bakome, ni sisiteme baba bakorera, byitwa yuko bakora, byitwa yuko ari abantu ku giti cyabo, ariko ni abantu baba bahurira ahantu bagatanga imisanzu, baba bafite network, ni networking itaboneka imeze nk'iy'amafiyoze, ariko baba baziranye hagati yabo, ntago wabatandukanya. Ni network y'abantu, haba harimo abategetsi, haba harimo abasivile, haba harimo abasirikare, ni network nini cyane ikumira abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi, ikabashyira ku ruhande rw'abanzi b'igihugu ko hari ama opportunities bagomba kubura. Ibyo ndabizi bibyenda bimbaho, ariko kugeza ubu ndi magingo yandi muzima nta kibazo. None se uko biri kose, ariko uravuga kuvuga byo ubwabyo, freedom yo kuvuga, ko ndebye nk'amavideo ufite kuri YouTube channel yawe ni menshi agera muri 100 wara, nta nini urasiba kubera ko icyo wavuze runaka wenda kitishimiwe, kandi nkeka ko ibivuga byose atari ko abantu bose babyishimiye. Oya, ubura ama chance menshi amwe namwe, nk'ibyo byo kubura pasiporo, byo kubura laissez passer, byo kuba wajyana muri ministeri runaka ushaka dosiye n'iyi bakayikwima, cyo gushaka dosiye yuko wakoraga mu kazi kanaka ugasanga barayikwimye cyangwa batuzagaruka ejeje bigabije ubundi mpaka uta. Mu by'ukuri nta muntu wigeze afata ibiganiro byanjye ngo abivaneho magingo aya, ariko rero ahirwe menshi umuntu abura ugereranyije n'abandi batajya banenga. Hari amanama abandi batumirwamo, wowe utatumirwamo, hari amapibilisite amwe n'amwe abandi bahabwa, wowe utahabwa, hari ibiraka byinshi bamwe bahabwa, wowe utahabwa, kubera nyine urwego rwa blacklist, liste noire baba baragushyizeho y'ibipinga cyangwa ibigarasha. Karasira, numva nagushimira ku hanya waduhaye n'ibitekerezo. Mwakoze cyane, kandi n'ubundi butumire nibuza nzabwitabira nta kibazo. Murakoze cyane. Justice, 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 justice
bigaragaze. Justice igaragaze, benshi turagushaka. Justice, justice, uzagerwaho ryari? Justice, justice, uri he igaragaze. Bakeka ko bari hejuru y'amategeko, twe tugahora munsi yabo turi vigitime. Justice igaragaze, benshi turagushaka. Justice, justice, uzagerwaho ryari? Justice, justice, uri he igaragaze? Benshi turagushaka. Justice, justice, uzagerwaho ryari? Justice, justice, uri he igaragaze? Ntacyo bifata bikaba gaterera nzamba, iyo hakozwe iperereza kubaburi wirengero, kubishwa mu manzaganya. Kenshi ntacyo bifata bikaba gaterera nzamba. Justice igaragaze, benshi turagushaka. Justice, justice, uzagerwaho ryari? Justice, justice, uri he igaragaze? Justice igaragaze, benshi turagushaka. Justice, justice, uzagerwaho ryari? Justice, justice, uri he igaragaze? Karasira aragushaka. Justice igaragaze, justice igaragaze, benshi turagushaka. Justice, justice, uzagerwaho ryari? Justice, justice, uri he igaragaze?